Bamwita Jackie w'i Rwanda, bamwita Bulldog Buda, bamwita JC. Na ya ni amafoto rero yatangaje abantu benshi bayabonye ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino. Bagiye bavuga ngo uyu mukobwa bita Jackie yageze mu bamansera gute? Ya rero ni amakuru tubazaniye aturutse indani ndani ndani kabisa, avuga icyamuteye kwambara iyi myenda. Se Jackie yabaye umumansera, byagenze bite? Yanda kwibutsa rero gukanda sub, like ndetse na comment kugira ngo iyi video ikomeze igere no ku bantu benshi hirya no hino. Rero ni amakuru atugeraho avuga yuko uwo bita ngo ni Jackie amaze iminsi hatrendinga ifoto yiwe igaragara yuko yambaye imyenda y'abamansera. Imyenda rero y'abamansera, ndetse yari ari kumwe n'abaraperi babiri bazwi nka JC ndetse na Bulldog. Bigaragara ari hagati yabo, bigaragara ko yambaye umwenda w'abamansera. Ndetse hari n'indi foto yagaragaye ari kumwe na Bulldog wenyine. Bibaza bati: "Se uyu mukobwa yabaye yaje kuba umukirisitu, noneho ageze no ku rwego rwo kuba mansera?" Ni amakuru rero atariho ivumbi. Uwitwa ngo ni JC rero aganira n'inyarwanda.com yavuze icyateye kwifotoza iyi foto. Nta bintu byinshi nyine bari bagamije, ni bari gushootinga indirimbo yabo, ni amashusho, ni amascene bari gushootinga y'indirimbo bazahuriramo bose uko ari batatu. Nicyo cyatumye bifotoza iriya scene, kuko n'ubundi bifotoza iriya foto kuko scene bari gushootinga yari irimo iriya myambaro. Nuko baza kugira igitekerezo cyo kwifotoza iyo foto, hariho abantu benshi bayibonye iratrendinga, baravuga ngo Jackie yabaye umumansera kabaye, Bulldog yabaye padiri, JC yabaye padiri. Hari ibintu nyine byari kuba bitunguranye kubona umuntu nka Bulldog, umuntu nka Jackie, umuntu nka JC bari mu mwenda wa padiri cyangwa se mansera. Ni ibintu nyine byari bitangaje. Rero uko niko JC yabisobanuye, agira ati: "Na impamvu ni ukubera twari turi gushootinga, tukagira igitekerezo cy'uko twifotoza iyo foto. Nta bintu byinshi twari tugamije, ni uko abantu babifashe bakabigira nk'ibintu bya danger, kandi ntabwo byari bikabije."